Muri ekipe ya Rayon Sport ongeye kugaruka ku nkuru ya Perezida Tadeyo. Ese arerekeza muri RIB? Bimeze bite? Ndaza kubigarukaho mbirambure neza cyane. Abakunzi ba Rayon Sport ndabatumiye, muraza gusoza ikiganiro mwamenye ese biri kuva he, bimeze bite, ese Tadeyo na RIB biri guhurira he? Ariko ntimugire ikibazo cyangwa se mugire impungenge, ariko ndaza kubabwira aho Tadeyo ari guhurira na RIB, bimeze bite. Ariko indi nkuru mwakwishimira nk'abakunzi ba siporo muri iyi weekend, akaba ari nayo nkuru nziza cyane ntekereza ko iri muri ekipi ya siporo, ndaza kugarukaho, ni umugabo ukomeye cyane witwa Dr Norbert, umuyobozi w'abafana ba Rayon Sport, yamaze guhamagara uwitwa Tadeyo na Paul Muvunyi. Ku munsi w'ejo ku cyumweru bazahura ari batatu, baganire ikibazo gikomeye cyane cyangwa se ibibazo biri mu miyoborere ya ekipe ya Rayon Sport. Ntekereza ko iyi ari yo nkuru nziza cyane iri muri ekipe ya Rayon Sport. Ejo ku isaha ya saa sita bazahura muri hoteli, baganire nk'abantu b'abagabo, barebe ibibazo biri muri ekipe ya Rayon Sport rero ko babisanza. Ndaza kubigarukaho cyane. Andi makuru ndagaruka kuri Pavel Nzira, ese we bimeze bite? Ariko kera kabaye, abakinnyi babiri barimo Fall Ngagne na Youssou Diagne bashobora kuza. Ndakubwira uko bimeze kuri aba bakinnyi nabo. Ariko ikindi ndagarukaho, ndagaruka ku bakinnyi bagiye batandukanye. Ndagaruka kuri Suleiman Dafe, ndagaruka kuri Adulai Jalo, ndagaruka ku bakinnyi barimo Elenga Kanga wa Rayon Sport. Ndagenda ngaruka ku bintu byinshi bigiye bitandukanye. Abakunzi ba siporo ndabatumiye, muze tuganire n'andi makuru menshi cyane agiye atandukanye. Ariko ndaza kubabwira ku nkuru ya Perezida Paul Tadeyo, aho ari guhurira na RIB. Wenda mushobora kuba mufite amatsiko yo kumva uko bimeze, ariko ndaza kubigarukaho mbirambure. Muraza kumenya aho biri kuva nuko bimeze. Ariko ni inkuru nyine ifite aho ihuriye na Haji Kanyabugabo. Yes, ngira ngo niyo makuru ngiye kurambura muri iki kiganiro. Abakunzi ba Rayon Sport, murebe video mutuje, muraza kumenya byinshi cyane muri ekipe ya Rayon Sport mbere yuko haba inteko rusange. So rero reka mere ku mugabo ukomeye cyane, Pavel Nzira, umuzamu wamaze gusinya ekipe ya Rayon Sport, akaba yarasinye ku munsi wo kuwa gatatu. Amaze iminsi igera kuri 3 asinye ekipe ya Rayon Sport, ariko amaze gusinya yasabye abayobozi ba Rayon Sport ko yahita asubira muri Congo Brazza, akajya iwabo, kuko kuva shampiyona yari yarangira ntabwo yigeze ava i Kigali. Yashaka kujya iwabo. Yababwiye ko imyitozo azayitangira ku munsi wo kuwa mbere. Ku munsi wo kuwa mbere twitegure kwakira Pavel Nzira mu izamu rya Rayon Sport. Ayo ni amakuru meza cyane. Pavel Nzira yahise yerekeza ku munsi wo kuwa kane, yahise yerekeza Congo Brazza. Ubu ngubu ari Congo Brazza rwose, ameze neza cyane. Ku munsi w'ejo ku cyumweru aragaruka, ku wa mbere azaba ari tayari. Abakunzi ba siporo, iyo ni inkuru nziza cyane. Andi makuru, kera kabaye nk'uko nabigarutseho, uwitwa Fall Ngagne na Youssou Diagne ku munsi wo kuwa mbere cyangwa se kuwa kabiri bashobora kuba bari i Kigali. Namaze kumenya ko perezida wa siporo yamaze kubahereza umushahara w'ukwa karindwi. Nubwo n'abandi atari yabahemba, ariko bo yahise abahereza amafaranga. Bivuze ngo aba bakinnyi ntagihindutse. Ariko aba bakinnyi, ngewe impamvu mba mfite iki kibazo, buri gihe nyine baratubwira bati bagiye kuza, bikarangira bataje. Sinzi naho nabihamya neza, ariko namaze kumenya ko amafaranga bayabahaye. Ubwo tuzabitegereza, tuzareba ngo ese bizagenda bite, kuko batubeshye kenshi cyane. So rero nuko bimeze kuri aba bakinnyi b'Abanyasenegal. Kuri Suleiman Dafe rero uti bimeze bite? Suleiman Dafe, abayobozi cyangwa se Rayon Sport yamusabye gutandukana na we arabyanga. Yababwiye ko amafaranga yose bamufitiye bayamuhereza kugira ngo batandukane. Suleiman Dafe rero yari agifite amasezerano y'umwaka umwe muri ikipe ya Rayon Sport. Saison cyangwa saison, abakinnyi bagaruka mu myitozo mu kwezi kwa gatandatu, mu matariki yo hagati, abakinnyi bari kugaruka, ba Adamu Bakayoko bari kugaruka, ba Aziz Basane. Uyu mukinnyi banze kumwohereza itike y'indege. Suleiman Dafi rero, ku makuru ava hariya muri Mali, nuko rwose ashobora kurega ikipe ya Rayon Sport. Ariko utu tubazo nk'utu ngutu tuba ari tubi cyane, ko Rayon Sport yamusabye gutandukana arabyanga. Ariko Rayon Sport nimba itabona amafaranga yo kumuhereza, bagakwiye kumuhereza itike akaza akicara i Kigali, akajya ahembwa nk'abandi bakinnyi, kugira ngo atajya kuko nabarega bazamuhereza imbumbe y'amafaranga bamurimo, kandi yagakwiye kuza hano i Kigali agahembwa nk'abandi bakinnyi. So rero kuri Suleiman Dafe nibyo namuvugaho. Ariko kuri Erenga Kanga nawe birasa n'ibyo ngibyo, nawe hari amafaranga bamusigayemo, nawe ashaka kugira gute, kuregera kugira ngo bayamuhe. Ariko aya ni amakosa, ntekereza ko bagakwiye kuba babikemura. Nimba usezerera umukinnyi, musezerere, ariko ibibazo byose mufitanye bikemuke. Nimba ari amafaranga, nimba ari iki, agire gute, atandukane na ekipe ibintu byose bimeze neza cyane. So rero na Erenga Kanga nawe nuko bimeze, dushobora kujya kumva tukumva ngo nawe yareze, kuko nawe hari amafaranga ya siporo imurimo itaramwishyura. Ubwo rero nawe rwose nawe biri hafi cyane ko ashobora kurega ikipe ya siporo. Urumva utu ni utubazo toto kabisa za Rayon Sport bagakwiye kujya, kuko utu ngutu haba hari ibindi bibazo bikomeye cyane, ukabona akaga kakivanzemo. Bajye baganira n'abakinnyi bumvikane, bajye baganira n'abakinnyi bumvikane uburyo bagira gute, basohoka neza. So rero ibyo reka mbireke. Ku munsi w'ejo rero ku cyumweru, Tadeyo na Paul Muvunyi bagomba guhura. Ibizaba bikubiye muri iyi nama y'abagabo babiri, wongeyeho Dorogita na Ruberi wabahamagaye, ibizaba bikubiye muri iyi nama, hari na bamwe mu bagabo bakomeye cyane barimo ba Gacinya, ba Prosperi, bagerageje kuvuga bati: "Twe mwadutumiye," barabyanga, bavuga ati: "Reka tuganire nk'abantu b'abagabo, tuganire. Twebwe turi ku ruhembe, nitwe dusa nkaho tuyoboye ekipe ya Rayon Sport, nitwe tuvugwa cyane, reka bari twebwe tuganira nk'abantu b'abagabo." So rero icyo navuga ni uko bagiye kuganira cyangwa se bazaganira ku bitagenda muri ekipe ya siporo, ikintu bari gupfa, impamvu izi nzego zitari kumvikana, impamvu batari guhuza, barebe ibishoboka, barebe kuri buri ruhande, haba kuri board ndetse na komite iyoboye ekipe, barebe buri ruhande ibyo rwifuza, noneho babihuze. Ku munsi w'ejo hashobora kurara inkuru nziza cyane muri ekipe ya siporo, wenda niyo nteko rusange ikazaba neza, ako kanyenyeri bakagashira hanze, ibintu bikagenda neza cyane. Ariko ejo bagomba guhura ari abagabo bagera kuri babiri. Ni ikintu cyiza cyane, nabikunze, hashobora kuvamo inkuru nziza cyane. So rero ayo ngayo reka mbe nyavuyeho. Reka twinjire neza cyane, turebe iyi nkuru iremereye cyane, ari nayo nkuru nyamukuru ya perezida wa Rayon Sport. Mu minsi ishize nababwiye ko Rayon Sport irimo amafaranga uwitwa Haji Kanyabugabo agera kuri miliyoni 35, ariko aya mafaranga akaba yanditse kuri perezida wa Sport Tadeyo, amwanditseho. Hashize iminsi uwitwa Haji Kanyabugabo ahamagara perezida wa siporo akamwihorera, akamwandikira ntamusubize. Haji Kanyabugabo rero kandi mu minsi ishize bari bumvikanye ko nyuma ya Rayon Day bazajya gute, bazayamwishyura. Birangiye batamwishyuye, amafaranga yabaye makeya, birangiye batamwishyuye, ariko niko bari bemeranyije mbere y'uko iyi match ya Rayon Day iba. Uti rero bimeze bite? Uwitwa Kanyabugabo Haji, nyuma yo kubona ko perezida wa Rayon Sport atari kumwitaba, ku makuru ava kuri uyu mugabo ni uko ku munsi wo kuwa mbere ashobora kugeza ikirego muri RIB, noneho uwitwa perezida Tadeyo akaba yakwitaba. Ariko wenda mbere y'uko ageza ikirego muri RIB, ni uko ari kugerageza kureba ko yaganira na perezida Tadeyo ataragira gute, atarerekeza kuri RIB. Ari gushaka uburyo yaganira na perezida Tadeyo bakumvikana, akumvikana nawe uburyo ashobora kumuhereza amafaranga, mbese nyine kugira ngo nk'abantu b'abagabo ibi bintu batabishyira, batabikemura mu buryo bukomeye nk'ubu ngubu bwo kujyana umugabo nka perezida wa Rayon Sport muri RIB, kubera ko nyine aya mafaranga amwanditseho. Ni ibibazo bikomeye cyane. Rero icyo namenye ni uko rwose umunsi w'ejo ku cyumweru arimo aragerageza kumuhamagara ngo baganire, kugira ngo arebe ko babikemura bitaragera muri RIB. Nuko bimeze. Ariko ku munsi wo kuwa mbere nibigera bataraganira ngo bumvikane nk'abantu b'abagabo, uwitwa Haji Kanyabugabo ashobora kwerekeza muri RIB. Tadeyo kandi kuri uwo munsi wo kuwa mbere nibwo yakwitaba. Urumva ko ni ikibazo cyaba gikomeye cyane, ariko barimo barareba ko baganira nk'abantu b'abagabo. Nuko bimeze kabisa. Nanabasezera nkabwira ngo nuko byari byifashe.